tugiye kuja mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana nkuko umuyobozi wa gahunda bivuze ariko tutarumva ijambo turaririmba mbere yo kuririmba mushumba Revera turi kumwe araza gufata umwanya we ariko mbere ya byose turashimira Imana ko turi hano Imana yatwemereye kaducira inzira ari hano twese tukaza ku bana muri gahunda kuramya no guhimbaza Imana haleluya Hallelujah. Amen. Ikindi dushimira mu byukuri ubuyobozi bw'itorero. Amen. Dore kuri bishop nabandi bashumba abari kumwe hano kubwi kaze twe twumvaga turabasangwa ariko mwaduhaye kaze nk'abashitsi bavuye kure turabibashimiye mu byukuri mwagize neza Imana ibahumukishe. Nanone mu byukuri dushimira nabandi inshuti tubana mu bitaramo kenshi twabonye hano abashumba bavuga butumwa baririmbyi batandukanye ni byiza ko tuza kubana mu mwuka umwe duhimbaza Imana rero tudatinze reka tuje kuja mu mwanya tucisheho korasi tuze kumva n'ijambo ry'Imana amen hallelujah Amen. Zero way.
sungwede belai de ka hallelujah reka twike hasi dutekane gusa ikigaragara nuko ikirere cyarese kirimo cyerekana ibigomba gukorwa namayitaji namandiko nukuzuzwa ni haleluya ni guca imigozi n'ibindi haleluya no nkuko bimeze muramba bare gatondo mwanjye ko natambye avec reserve ko niko kuri sikuranza ntamba kandi ko numva imbaraga bene izingizi zikomeye ariko noneho ndazitegeka haleluya mundindira ahantu hamwe gusa ninja gusoza turiruka waje titeguye karamuba uko niko kuri nitangaza icya mbere ndagira ngo mumfashe gato abasenze nibigaragaza yuko ico tugiye gukora kirimo imana kubwira imana ngo mana twe turabanyantege nke ibyo tugiye gukora ni byawe rero kuba basenze mwene data pastor Eric Runyambo yashimye ndaza kumunganiraho gatoya ariko ibyo yavuze nibyo icya mbere ndagira ngo dushimire itoro rya Foursquare kuba ryadukinguriye kugira ngo tuze kubana naryo uyu munsi Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Ko mutamukomera Imana yacu amasho cyane. Kuri nje ndumva ari ikintu kidasanzwe kandi cyiza cy'umugisha tugomba gushimira Imana. Icya kabiri ndagira ngo nshimire Bishop Dr. Fidel Masengo muzeyi wacu. Dushimiye uyu mwanya w'agaciro muduhaye kuba hano muri ritorero. Nk'ababyeyi bacu nukuri turabashimiye Imana mu ijuru ibaheza umugisha
turabakunda kandi turabubaha ndabizi imana yabahamagaye niyo kwizerwa izabashoboza mukore n'ibindi imana ibahize umugisha mwinshi cyane kandi ndabizi muri iki gihe hamwe twese imana igiye gukora ibintu bidasanzwe bwira mugenzi wangu imana igiye gukora ibintu bidasanzwe icya kabiri ndagira ngo muze kumfasha dushimire Pastor Solange mukozi w'Imana nawe turagushima Imana ugeze umugisha dukomere Imana yacu amashyi cyane bariki basa turaherukana vuba ku cumweru yatubwiye umugati umeze neza cyane urambuye ugororotse je nanabivuzeho sinatinda kwivugaho twarashimye mushumba Imana ugeze umugisha turashimira Pastor Ricardo na Madam Imana ibagire neza muri inshuti zacu murabizi Elida Muhirwa ndetse nabandi Elida President Bideri nabakozi b'Imana beza cyane kandi ba Fosquare sinzi ko mubase nabakristo beza cyane bavuganira itorero ba eme nuko aho mutagira bazabahagera aba bantu babiri simvuze ngo ndababwe ariko mu bisho bamenya aba bantu babiri abantu nabagaciro muri itorero cyane nimufashe tubashimire kabisa bari kiwasa rero ndasoshe ndashimira Pastor Matayo duhuriye muri kibuga twa duherukana bari cyo referendum Imana igwe simukisha mwishye cyane asante nabandi bose bashumba baraha bagenzi banje Pastor Edouard nabandi Imana ibaheze umugisha tudatinze reka tugane ijambo ry'Imana twavuganye na Pastor Benny ukora buri bugende kandi ni byiza cyane reka dusome Zaburi 119 numurongo wa 66 haravuga ngo nizere ko mwahageze Zaburi 119 numurongo wa 66 haravuga ngo uje unigisha kwitamo neza no kumenya ubwenge kuko nizera amategeko yawe amen dusome wenda sindi butinde cyane Yosua muje kuwasoma wenda kugira ngo twihute bitewe n'umwanya 24 no ku murongo wa 15 haravuga ngo kandi nimba mutekereza ko ari bi gukorera Uwiteka uyu munsi nimwitoranyirize uwo muzakorera nimba ari zo mana basogokuruza bakoreraga zo hakujya yagwaruzi cyangwa imana y'abamori bene icyo gihugu murimo ariko njeweho n'inzu yanje tuzakorera Uwiteka amen aya magambo niyo nifuze ko turi bufashishe kugira ngo tujye kuganira ijambo ry'Imana ikintu nabonye muri isi gikomeye kuruta ibindi bintu byose bibaho ni ijambo ry'Imana bimwe na rimwe biradusiga ugasanga tutabyitaho ariko ikintu nasanze gikomeye gifite imbaraga gifite ubushobozi kiruta ibindi bintu byose bibaho ni ijambo ry'Imana twongere kandi haleluya sema haleluya iyo wagiriwe umugisha umutima wawe ugakinguka ibitekerezo byawe bigahabwa ijambo ry'Imana sema haleluya twongere kandi haleluya usawakira bidasanzwe ukongera kandi ukabaho bidasanzwe icyo ndimo mvuga ni iki ijambo imbaraga z'ijambo ikindi bibiri ijambo ry'Imana sevuga ngo kuva mu kurema kw'isi nta kindi kintu Imana yakoresheje amen yakoresheje ijambo none muzareba ikindi ntabwo ari ntiyakoresheje matière iyo ariyo yose no ntiyagiye ngo urebe ibintu bikomeye amabuye n'ibindi n'izabu n'ibiki ibyo byose yabishize hasi ijambo ubwira mugenzi wangu ijambo jambo jawe mana nubutsinzi kuri twe jambo jawe mana nubutsinzi kuri twe gira icyo tuvugaho mana we bituremere ibyiringiro gira icyo tuvugaho mana we bituremere ibyiringiro gira icyo tuvugaho mana we bituremere ibyiringiro
Giricho tuvugaho mana Turemeri ibyiringiro Yesimarachuwe Hallelujah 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 Giricho tuvugaho mana bituremere byiringiro Ndindo ndavuga imbaraga z'ishamba Iyo ugira umugisha Imana ya Isiraheli Imana twiseye ikagira iki kuvugaho ubuzima bwa burahinduka Reka ntambuka kakanda Tuvuge ngo amen Uyu munsi narimo numva topiki ntabwo nabyitayeho ariko ninsisa amaremba kingwe cyangwa imiryango izote ikinguye ndaja guhura nayo iri harahantu nateguye handu cyo guhura nayo tuvuge ngo amen kandi ni topiki nsisa imiryango ikinguye nta muntu udakunda imiryango ikinguye tuvuge ngo amen ibiba iyo bakubwiye gusa ngo imiryango yawe irakinguye habe niyo waba warakaye utanesere uzuseka kuko ni ijambo ryiza ifite ubusobanuro bwiza imbwira mugenzi wawe ngo ndakwifuriza imiryango ikinguye boma la kota sikeleberia giricho tuvugaho mana uyu munsi nahisemo ko tuganiye ubuke uvuga ngo guhitamo neza guhitamo neza guhitamo neza ntimbitindaho ni ijambo ryumvikana hari ibintu byinshi twemerewe hari ibintu byinshi biri imbere yacu hari ibintu byinshi twakora hari ibintu byinshi twagenderamo twongere kandi haleluya haleluya twongere kandi haleluya haleluya ariko kugira ngo tubyinjiremo bibi byacu cyangwa kugira ngo tugabane muri bimwe birasaba ikintu kimwe guhitamo Have in your washa kugira ngo ukore neza kugira ngo ibintu byabigende neza kugira ngo ugaragare kugira ngo ugaragaze ikintu cyacyo cyose hari ikintu usabwa kimwe cyitwa guhitamo neza tuvuge ngo amen amen abantu ndaharitse imana ije kurema umuntu yamuremanye amahitamo ntabwo imana yaremye umuntu ngisiga amahitamo oya Muso yaremye byose bigise umuntu biri mu muntu yamuremanya mahitamo iravuga ngo muri matière zimwe ngo zizagufasha mu buzima guhitamo tuvuge ngo amen amen sema haleluya haleluya iyo ni imana nyiribye hari giye mahitamo abantu bagira ngo ni ibintu byaje gusa oya ntabwo ari ibintu byaje amahitamo yatanzwe ni imana umunsi yakuremye yabishize muri wewe tuvuge ngo amen bivuga ngo amahitamo tahandi handi washa kuyaha oya kiwasha kuyati imana yayashize muri wewe tuvuge ngo amen amen twongere kandi haleluya haleluya ongera ngo haleluya haleluya ikindi amahitamo ni yagaragaza umuntu nibindi biremwa mwavuze ibikoko inyamaswa nibindi amahitamo ni yadutandukanye tuvuge ngo amen amen hari ibiremwa byaremwe ariko ntibigira amahitamo ikisa kigaragaza itandukaniro ryacu n'ibyo biremwa ibikururuka ibigendesha amaguru yose n'ibiki bitandukanye itandukaniro niki na amahitamo tuvuge ngo amen amen sema haleluya haleluya mu mateka ya bibiliya Iyo somye harimo abantu benshi bahisemwo bibagiraho ingaruka. Tuvuga ngo amen. Amen. Bivuga ngo iyo umuntu amaze kwinjira mu mwanya wo guhitamo. Isho ubagiye kwitegura muri uwo mwanya na mahitamo cyangwa ingaruka. Tuvuga ngo amen. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Iyo somye bibiliya turaje kubigera bitugaragarisa neza kwari abantu bicaye bahitamo nyuma yo guhitamo icyakurikiye ni ingaruka haleluya amen urugero munsi ndihuta cyane kayini bibiliya ijambo ry'imana zatuga ngo kayini yaricaye mu mutima we ahitamo kugira nabi kwica murumuna we bitewe n'ishari tuvuge ngo amen Iyo tuvuze Kayini uhita wumva igikorwa uhita wumva igisobanuro cya Kayini uhita wumva imirimo ya Kayini
uhita wibuka icyo Kayini yakose bivuga ngo amahitamo yiwe yamuhitishamo kwica murumuna we directement ingaruka zajemo murazumva n'uyu munsi wa none buri muntu wose umbwira ngo uri Kayini akamara akarabukira bivuga ngo Kayini sizina sinzi ko ari umuntu wari uhita umwana wa Kayini bisho uzodukoreye search kandi wowe ufite amasomo menshi uzokirike mwumve wujyaga research zikenera indi minyinshi ndango niringaraza ryumva n'ibindi byose nigihe burayo hari abantu bumve ngo ko bari gihe burayo niki abarania nigiki si yarashise sinzi twoyetse titwoyetse tibishoboka sema haleluya bivuga ngo Kayini amahitamo yamwegereje ahantu habica ahantu Imana idashaka ahantu ubuzima bwe bwabaye bubi ahantu ubuzima bwe bwabaye bubi bivuga ngo amahitamo ya Kayini yamujanye ahantu hatariho Imana itubabariye sinorombuga ngo amen Imana itubabariye ntagere umuntu uvuga ngo amen Imana itubabariye muvuge ngo yego muza mwumva igisobanuro muvuge ngo Imana itubabariye ntimuvuge ngo amen ntimuza muwanza mutangamira mwumvishe mushaka kuvuga niyumva ari bene ikintu kivuga ngo niyumva ari ikintu uvuge ngo amen undi muntu wahisemwo amahitamo amugiraho ingaruka umukobwa wa Herodiya ariko nimba ari umuntu w'ikigoryo n'umukobwa wa Herodiya na Herodiya ni bagito bitaraba bivuga ngo kuri ari Herodiya nuko atagihari ariko yegeza amaherezo mabi yeme ubwira mugenzi wawe ngo uza wifuza kugirerezo ryiza Imana tubabari amen uyu mukobwa wa Herodiya bibiri ijambo ry'imaze bivuga ngo habaye umunsi mukuru ngo arabyina neza yari umukobwa uzi kubyina uzogenda ureba mu bisagara byose mu byose hari abakobwa bazi kubyina arabyina umwami amwitegeje amwe gisura ashaka iki ariko yema hariho za okazio zimwe abantu bazabafusha ubusa uko nogira Imana akagira umuntu ambwira ngo ngwino hano ugira amahigura ashaka iki ariko nomubwira no mukoreye igitangaza reka mbire ikintu mu mwanya wacu nari mbivuze gusa birabaye se no mubwira Imana tubabari Haleluya. Haleluya. Uwo mukobwa kubera yuko ntashari kimurimo yegera mamawe niko novuga yari umuntu niko novuga wari waraguye wari ubageza bamubwiriza ngo nareke ibyaha. Akareba ba Yohana akabumva nabi aravuga ati byanze bikunze nzoreba ukuntu mbagenza. Yohana amubwira yo ureke ibintu bibi uzukora ibintu bibi. Herode aravuga ati sha Yohana umunsi umwe. None ngo arangize amayongore mwana ngo genda umubwire yuko igihanga cyande utekereze igihanga se ni ifaranga nigiki Imana itubabari wa mu Kristo we juhita monesa juhita monesa guhita monesa ni ibyingenzi mu buzima bw'umukristo kugira ngo ugere ku ntambwe nzima kugira ngo Imana ikuzamure kugira ngo Imana ivugane nawe kugira ngo Imana igusengirize hakeneye guhita monesa Lima tole baniasa. Namara maje gukuri kiru iteka. Uzago na vizanda. Yeah. Ai. Zamu namba ona na buri sanje sanje zosewe. Sunta ki zamuna yo kimu fite sunta ki zamuna sama haleluya haleluya bibiri ijambo ry'Imana se tubwira ngo intwari yo kwizera ruse vuga ngo ruse atangiye guseruka ibihangange ruse bibiri ijambo ry'Imana se ngo ruse yitegereje nyirabukwe aramubwira ngo situation cyangwa ibibazo ibyo twahuye nabyo kimzotandukanya nawe tuvuge ngo amen. Hari igihe abantu ibibazo bimwe gutekereza kwifuza biza bibatandukanya n'abandi uzubwira mugenzi wangu uzubasha kumanaginga amaranga mutima yawe yateke neza ubwira ngo ubane n'abandi wemere ugira ibyo uhomba uko ari ibyo wahombye naje ari byo nahombye kandi mu rugendo rwo kuja mu bwami bw'ijuru ugomba kugira ibintu uhomba kugira ngo ubane n'abandi sema haleluya bibiliya ijambo ry'Imana izatubwira ruse aravuga ngo ibibazo ingorane ibyago wagise ntabwo byantandukanya nawe aravuga ngo nzabana nawe ibihe byose nzagendana nawe ibihe byose byaba byiza byaba bibi haba mu bibazo haba mu ngorane tuzabana haleluya
tuvuge ngo amen amen ngiye imvugo y'abakristo yego ngiye iki imana idushakamo abantu bahisemo neza nuko baza bavuga reka mutambuke haleluya no no agira gute rusi no muvuga isigashira de malakota rusi niwe komosemwa ba Yesu lelelele tamwa kona gira ngo usigirega na usi intumwa za Yesu zahisemo kushana na Yesu baravuga ngo niyo Yesu atangiye ubwambe reka nkubwire Yesu atangira byari biteye ubwoba yatangire mu bayuda bene baba batamwemera nukuva ngo Yesu yari nzaduka tekereza ikintu cyose iyo cyadutse uzutinya kugishigikira uzutinya kumuvuga uzutinya kumwegera uzutinya kwifotozanya nawe ariko intumwa za Yesu sema haleluya amen sema haleluya haleluya baravuze ngo uko bimeze kose tuzajana na bakwange bakwemere kuzajana vuga ngo haleluya haleluya ba Kristo bene data birakene ko muri urugenze dufatana urunana sema haleluya dushigikirana twegerana sema haleluya amen tushirikiane kama mitume tukidumu kwa maombi Tukidumu Tukidumu kwa maombi Tegera Tutapata Nguvu zake Nguvu zake baba Mungu Za kutenda kazi Haleluya Haleluya Reka nkubwire muri ibi bitaramo byose Muri iri joro ry'ubusabane hatabaye kwegerana mu masengesho Ngo dusengerane duhimbaze Imana Tuvuge gukomera kw'Imana Tuvuge ngo amen tacokoreka ariko muri bimwe bizabigaragaza imbaraga zima no gushigikirana tuvuga ngo amen amen ndumwa za Yesu ndumwa za Yesu baravuga ngo ntabwo tugomba kugusiga reka ngo n'uyu munsi wa none banditswe muri bibilia iyo tugiye kureba intwari zakoze neza abantu bashanye na Yesu intumwa za Yesu reka nkubwire mwene data imana ikenegura ngo uhaguruke mu gihe cyawe uhitemo neza Hari abantu bamwe basaba kene ngo banse bakorwe inama ngo oya mu muhamagaro gukorera Imana birasaba wenyine iniki uhitemo udategereje ko abagusupporting udategereje ko abakubwira ngo komera wewe gusuvuge ngo nahisemo Yuda ariko Yuda we ariko Yuda yahuye n'ibibazo nageze Jerusalem banereka kabande Yuda nyine ni kabi ni mugacokomera nuko vanga umuntu mubi nyine akira amateka mabi na nimugacokomere harakajare de gari narebye ukabiri gusa ndabanga sino kongera kureba kera namaze kumenya uko ico yahisemo namenye igisobanuro ciwe namenye yudu wari ndabanga mu izina rya Yesu nari mu mwuka mwinshi nagiye gusura Israel ngo ntimunereka yuta sema haleluya haleluya yuda kuko atamenye igihe yararimo kiyamenye gashiro ka Yesu Hari abantu benshi bavuga ngo Yuda ngo ni Imana yamwandikiye reka oya Yuda ibyamubayemo ni amahitamo ntabwo ari Imana yamwandikiye uyu munsi wano wewe icyo wahitamo nicyo cyo kubaho ariko ntabwo Imana yagutegerenyeje ngo uzarimbuka ngo bizogere ikintu yaguhaye ni amahitamo gusa vuga ngo amina sema haleluya abantu bazaba kinisha amahitamo ubuzima bw'umukristo buhishe mu mahitamo imbaraga z'umukristo zishe mahitamo iyo uhisemo neza hari kiza kigaragara muri iyo uhise nabi hari kiza kikugaragaramo yuda ndakuretse nave mu nzira hari abantu benshi iyo witegereje kubera urugendo rwabaye rurerure abantu base batekereza ngo none ngo amahitamo yarashize akavuga ngo se harasara umwanya wo guhitamo Sema haleluya. Amen. Reka nkwibutse nkubwire ngo igihe kiracahari cyo guhitamo. Amen. Amen. Igihe kiracahari. Amen. Amen. Ikindi. Igihe cyawe cyo guhitamo nta wundi muntu uzagitegeka ni wewe. Ni imbaraga sifa muri wewe. Ibyo wavomere muri wewe nibyo bizaguhesha imbaraga zo guhitamo sema haleluya amen sema haleluya haleluya ikindi cyongeho
uyu mwanya turimo tuvuga nisa haracyara amahirwe ijana ku ijana yo guhitamo akabasha gusibangatanya cyangwa akabasha kugukura muri biriya byose uzureba ukabona nti wabivamo reka nkubwire umugosi wagukurura imbaraga zabasha kugukura no guhitamo gusa niyo banga rikomeye rizagufasha hari giye abantu bose bifusa bakama ngo mana ndasaba imbaraga oya ntabwo imana yaguhesa imbaraga utahisemo kibishoboka ariko iyo wahisemo neza imana iguhesa imbaraga bivuga ngo imana isupportinga ibyo twahisemo tuvuga ngo amen amen ta yindi support utegereje support imana yari guhaye no guhitamo nuhitamo neza imana izasupportinga ineza yawe nuhitamo gukorera imana imana izagusupportinga ntimwakomera imana yacu amashe ikindi wewe ubwawe mu buzima bwawe urashafite imbaraga zo guhitamo ntabwo imbaraga zo guhitamo zarangiye ntabwo ubushobozi bwo guhitamo bwarangiye reka nkubwire ngo izo mbaraga nubwo bushobozi biracyari muri wowe tuvuga ngo amen sema haleluya amen iyo witegereje ubuzima bwa benshi namahitamo yawe waba ubizi cyangwa utabizi ariko ubuzima bwa benshi namahitamo bivuga ngo uyu munsi witegereje ukareba neza abantu benshi arabahagaze neza haba mu buryo bw'Imana haba mu gukorera Imana aho byavuye nta handi nta yindi depo byavuyemo ni uguhitamo neza nawe nuhitamwe neza uyu munsi hari kizakuba tuvuge ngo amen haleluya amen guhitamo baracyari imbaraga kugira ngo nawe uhitemo neza haleluya guhitamo gukorera imana hari igihe abantu benshi babivuga ariko ntibabitekereze byimbitse ngo babirebe gukorera imana niko navuga ni umurimo mwiza udasanzwe kubabimenye bakabisobanukirwa bakabiheza agaciro bakabiziririza bakabigendamo neza gukorera imana ni byiza bwira mugenzi ngo gukorera imana ni byiza shokili banda la kosa Yosua yaravuze ngo abandi yarabitegereje areba situation yawe barimo imitima myinshi ya kigeugeu yo guhindukira gukora uyu munsi umwe abanyesirare igitangaza cageza kiba kimwe bageza kuri igitangaza none bwacyo kavuga ngo mana tugirire duheze iki ni ukuvuga ngo bahora kuri rimwe ubuzima bwa bwose imana izakurinde kuhora ku kintu kimwe vuga ngo amen bahora kuri rimwe gusa kibageza baje kuri kabiri ngo baje kuri gatatu Yosua ngo abitegereze aravuga ngo njewe naramenye nasobanuka Imana njewe n'inzu yanje tuzakorera uwiteka twongere kandi haleluya amahitamo yawe azagufasha gukora Imana neza aravuga ngo ibyo nahisemo ntabwo nahisemo gusubira inyuma ntabwo nahisemo ikindi kintu cyose njewe n'inzu yanje n'abana banje nzabatoza gukorera Imana nabakwe banje nabandi bantu bose nzabatoza gukora Imana jemo n'inzu yanje tuzakorera uwiteka amen haleluya haleluya iyo muntu yemeye gukorera Imana reka nkubwire ikintu kimwe kidasanzwe kiza kibaho ntabwo gukorera Imana bisa bigakwiraho ngaho iyo muntu yakoreye Imana neza akayikorera Imana neza Imana izimwubaje umbise habe niyo wogera mu gacikana cha kindi wayisabye imana izivuga ngo yarankorere ka nkubahishe kandi abantu bazabimenye usafu ngo se bigenze gute hari ico yamenye yahisemo neza tuvuga ngo bene sema haleluya guhitamo neza iyo wayisemo neza ugakorera imana neza bitinde bitebuke byanze bikunze imana izakubayisha no muri karitsi babimenye no mudugudu babimenye no mu murenge babimenye hari igihe abantu basangira ngo gukora imana ngo ni ibintu gusa biri abihishe ntabwo bihishe biza bigeze igihe imana ikabigaragaza ikavuga ngo reka mwubahishe amen amen
usomye Yohana ibice 12:26. Haravuga ngo umuntu nankorera umuntu eh kera bishopo yaritoye ngo gute bisho urarikunda imana gwese umugisha umuntu nankorera agahitamwa kunkorera bitavuye mu wundi muntu urewe wese akabihitamwa wenyine data azakora ikintu kimwe azamwubahisha mwabakozi b'Imana musubire mu imbaraga mukorera Imana twangira kandi hello susa mugenza umubwira ngo subira mu imbaraga ukorera Imana rose ke le banda la cota se zimizasyo de grome umuntu nakorera ntabwo Imana yarobanuye ntabwo ishambo ry'Imana ryarobanuye yaravuze ngo umuntu iba rwose waba inzobe waba igikara waba mugufi waba muremu umuntu nankorera data automatikema data zamwubahisha ikintu kitugoye ni intege nkeya intege nkeya kwidefanda intege nkeya gutekinika ariko nitwokwemera tukinjira tugakora Imana neza data yo twubahisha ibyo dushaka byose ibyo dukeneye byose biri muri ye Zamura mama iranuka gusa zima tokite le bari vugiye atingiye kuyinya inu kandi mizera ya magabo kwara yuko mugaruke handi kumerushye to se biri muri yesu utagira ibyo dukana byose boma kota sik emeni iranuka gusa ya yari vugiye atingiye kubihindura bisha kandi mizera yo magabo Para you kuri Ya tu kenera jose Biri muri yesu Sama hallelujah Hallelujah Ibyo dukeneye byose biri muri yesu Kandi yesu yaravuze ngo byose uko bimeze Ibyo wizeye byose Yesu agiye kubihindura bisha Sama hallelujah Dasi imana yacu icyubahiro cyane Sama hallelujah Ibyo dukeneye byose biri muri yesu Kumenya yesu Kwakira yesu Kugendana na yesu N'ubusobanuro bukomeye ibyo dukeneye byose biri muri yesu shaka ubwami bwayo no kiranuka gusa yarivugiye ati ngiye kubihindura bishaka kandi mizera yo magambo arayukuri haleluya haleluya sema haleluya ikindi guhitamo kubana n'abandi bantu bose amo niba ushaka kugira ngo ubane n'ima niba ushaka kugira ngo ukorane n'ima bana n'abandi bantu bose amahoro kandi icyo kintu cyane ni abantu boma la kota sikele kugira ngo winjire mu marembo akinguye kugira ngo winjire mu marembo mesa ni ukubana n'abandi amahoro ntibishoboka ko amarembo yo kinguka utabanye n'abandi amahoro urabeshe bima la kota sikele mugira umwete wo kubana n'abandi kuko utejejwe tazobana sinki yavuze nari nahanditse ndatambutse mata yarabwirije hasoze mata ni muzamu dore sama hai mukira umwete wo kubana aho amaho eh eh utejejwe utejejwe tazabona umwami iyo niyo code asante reka dukomere imana yacu amashye cyane ndabitambuse arabaheburayi 12:13 ndagiye iyo ubanye n'abandi bantu bose amahoro ni ikintu cyiza cy'ingenzi ni ikintu gikwiriye mu buzima bw'umukristo rimwe na rimwe tubirenza amaso tukabireka tukabifata ngatari byacu ariko kubana n'abandi ni bagaje ni imbaraga n'icyubahiro nubwiza reka ngo utambuke rirakomeye iri riza rivungagura ibintu bikagenda nabi cyane sema haleluya haleluya reka ndisigarwe ngo abantu batarame duhese mana icubahiro yeme muzamura amaboko sema haleluya mureke ntange haruriya nkazitanga mwese mana icubahiro haleluya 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 Hallelujah! Hallelujah! Munyakanyasa maboko munyakanyasa maboko. Nyakanyasa nyakanyasa. Tima kota. Igitaramo kirasa. Efarwe. Munyakanyasa.
Sama. Hallelujah. Hallelujah. Puma. Sikita alomenia. Tropere tasio de pas. Gana kumusos. Ubuzima bwawe cyangwa ubuzima bwa buri muntu wese ubuzima bwo mu Kristo wese bunganamo n'amahitamo ye sindangije ubuzima bwo muntu ubuzima bwo mu Kristo ubuzima bwa buri muntu wese bungana n'amahitamo yiwe nemba amahitamo yawe ari matoya buzoba butoya nemba amahitamo yawe ari manini buzoba munini ndarangije pela so Dove le cotazioni di Trove la sovaria. Deca mugere kindo kimwe. Ni wemera guhitamo neza uzagira ubuzima bwiza. Kandi ubuzima bwiza buhishe buhishe mu guhitamo neza. Uyu munsi wanone muri nojo ry'ubusabane. Nuvuga ngo Imana yangiriye neza. Kaba nabonye okashye kuza gutarama ugahitamo neza uzagira ubuzima bwiza hari abantu bavuga ngo mana kene ubuzima bwiza nta buzima bwiza wagira mutahisemo neza urabesha kaba ari ubwiwanyu ngo muri karitsi ari ku bw'Imana ntibishoboka haleluya tumi akiri yako vizuri Tamani, wesi mama, jipange sawa sawa. Yemiya, miya kiri yako visuri. Oh, shetani anakutamani, wesi mama, jipange sawa sawa. Niba wifuza kuba onesa, ukifuga niba wifuza ko umukozi w'Imana ufite icyubahiro ushimwa n'Imana, ushimwa n'abantu. Ndakwibutsa ikintu kimwe, hitamo neza. Ariko ntabwo Imana yagukoresha utarahitamo jamais hari abantu bamwe zagira ngo ubuzima bwo muhumana ngo nukuvogera gusa tibishoka yaje ngo tiki tiki ya nararebye hari umuntu uratekereje mbona ibintu bimwe twiprive tudakora numva amaso zarashe ntabwo amaso zarashe aza fokus tibishoka ariko hari abandi bantu bazamavogera kamagira ngo uzuvogera tumiya kiriya ko vizuri aha shetani Hallelujah! Ubuzima bwawe n'ahandi buhishe buhishe mu guhitamo neza mwabakobwa mwe mwabahungu mwe mwabakosi b'Imana mwabadamu mwe mwabagabo hari ikintu kimwe Imana ibasaba guhitamo neza ariko wewe uba mu nzu y'Imana ni urumwe reka nkubwire mureke duhitemo n'uyu munsi wa none ayo mahirwe turashaka yafite kuranga witegereje cyo uvuga ngo twese biragoroze abantu bazi gusa kwika mufuri kwihisha bakama bajiriya bakubita ndombore ya soro akayikubita uwo muneza akawurya bakubita mu gisimba akawurya wewe uri mwene nde wavutse amezi 12 abandi bavuga 9 hitamo wewe byose gabikunoge wewe ubi beneficiye byose ubijanemo oya harasara umwanya harasara igihe kugira ngo dutekereze duhitemo neza kugira ngo ubuzima bwacu bube bwiza tuma hano twasomye muri Zaburi organisation de grandeur shikita se de grand habuse ngo usunyigisha guhitamo neza no kumenya ubwenge bwawe tuvuge ngo amen iyo ni mvugo yabera usubwira Imana ngo mana we usunyigisha guhitamo neza menye n'ubwenge bwawe kweli tuvuge ngo amen haleluya ubuzima bwacu aho bushingi uzusaba Imana uvuga ngo nigisha uko bukene uko bwije Dawidi yaravuze ngo mu gitondo ma nzaza nkingura amadirisha yanje yerekire Yerusalemu wumva ijwi ryanje reka nkubwire ngo saba Imana ikwigisha abantu bageze ahantu kuri topo ntibacigishwa ntibasaba Imana ngo bigishe bazaba ngo nje ndakora igitangaza hari ikindi kimwe tuwaganira bagenzi baje bavuga ngo ese ijambo rimeze gute hari ikindi nkuko yambujije navuga ngo muze murika kuri yotosi muyireke kamani rukwanga kandi sinza mbitekerezaho nzasenga namari gutegura nkirwanga kama mvibuza nkaja mu bindi kuko kama ati manga mereka kwa kundi umuntu ari muruzi ijambo ryo nyine rinterure imana interure imana ivuge numve vuge sema haleluya haleluya reka ngubwire ngo ubusima bw'abahisemo basabi yoroshe imana ikabakoresha kweri kwa mu hoden is la sœur jini station de gare et la tuche la sofa guhitamo neza kumenya ubwenge kuko
nizera amategeko yawe. Hariya twasomye muri Yosuwa yaravuze ngo mwebwe mukeneye nimbari za mana zo hakurya gwa ruzi z'abamoni n'abandi n'abandi nimugende. Ariko nje wico namenye neza nitegereje neza ya mana yadukuye muri Egiputa, ya mana ya Isiraeli, ya Abrahamu na Haleluya nahisemo sema haleluya. Iyo niyo nzakorera n'umuryango wanje wa Mukristo. Haracyari umwanya, haracyari byiringiro, ushiki indege komeza urugendo, tuzaruha ukimiruho usemarushe nitugeriwa. Sema haleluya haleluya. Aravuga ngo uko biri kose nahisemo. Abandi bagabo byanga bano wabahisemo neza mugihe abandi bari barananiwe. Aravuga ngo abandi basaza bananiwe. Noah yari gucika indege, abandi basaza barimwe ngo byarashize. Ariko aravuga ngo arisho navuganye n'Imana, mwa ba Kristo mwe nimuhitamo neza, Imana izabaganiza ibaheze password, izabakomeza, izabana namwe, izabafasha, ikabatinyura, ikabaheza imbaraga, ikabageza Imana ishaka. Turanga sha, turanga turanga pima kandi wamugeza ahandi. Trovare della sovare de zamo bori meni zamo zamo turanga. Go fuck!